Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda Bakunze radio nyinde basubije muri kumwe na musabye Imana Gaspar Ikigali mu Rwanda hashojwe uyu munsi inama ya 19 y'umushyikirano muri izo nama zombi rero muri iminsi ibiri ari kuvuga ejo president wa Repubulika afungura inama yashivuze ijambo rirerire ndetse n'uyu munsi ayifunga yavuze irindi ayo magambo bindi ndashaka kuyagarukaho kugira ngo turebe icyahatse mbabwire udukoryo turimo nashoboye kugenda mpanduramo reka dutangire nimukurikire Perezida wa Repubulika Paul Kagame ejo afungura inama yagarutse cyane cyane ku ijambo ngo u Rwanda rumaze imyaka 30 rubohowe ku rubyiruko rwavutse icyo gihe ubu rufite imyaka 30 ko rwagombye kuba rwarakoze ibishoboka byose kugira ngo bagiye icyo bigezaho ahangaha ndashaka kubwira urubyiruko ko muri iryo jambo bagombye kumva ko Paul Kagame kuva yafata ubutegetsi muri 1994 kuko nibwo igihugu bagifatishije imbaraga urwo rubyiruko ngira ngo icyo ruzi intambara nyine rwavutse 94 u Rwanda rumaze kujya mu curaburindi ryatewe na Perezida Kagame na FPR bari bateye igihugu Iyo curaburindi ryarakomeje kuko FPR imaze gufata ubutegetsi yaragiye yica abantu mu mpande zose z'igihugu irakomeza 94 95 96 95 muribuka ko ariho bishe abantu barenga 10,000 muri kaya kibeho 96 baragenda batera inkambi zo muri Kongo bicamwe abantu bagenze za miliyoni hagataho nabatahutse muri bavuye muri kaba bavuye muri muhambi z'impunzi muri Kongo nabo barakomeza barabica mbese murumva ko urubyiruko rw'ubu ngubu icyo ruzi ni intambara zo ziracyakomeza ko muri Kongo yabayeyo atera intambara kugeza n'ubu ndetse muri urwo rubyiruko hari n'urwapfiriyeyo urubyiruko rero rufite imyaka 30 n'urubyiruko ruzi intambara ntabwo yagombye kuvuga ngo rufite amahirwe cyangwa ngo rwagize icyo rwigezaho n'abagize icyo bigezaho bafite umutima uhagaze kubera iyo ntambara kubera ko Kagame yaje arigashoza intambara kandi n'ubu ntarayireka kuko intambara n'ubu mu Rwanda baracyayinyegeza batera Kongo ndetse tubibigireho bashaka no gutera n'ibindi bihugu bikikije u Rwanda iyo ni ingingo ya mbere ikindi irindi jambo Kagame yavuze nshaka kugaruka ni ukuvuga ngo muzi aho twavuye ngo twavuye ahantu mbese abashaka kubwira abantu niho kubatera ubwoba niho kuvuga ati mwibuke ni nka biriya byayibuka mbese ati mwibuke nyine aho twavuye aho bavuga ngo hariya muri Kongo ngo baravuga ngo Kagame n'umututsi ngo nimugende mu musange iryo jambo yaryicishijeho ariko niyo mpamvu usanga avuga ngo iyo twavuye rero ni ukuvuga ko bafashe ubutegetsi baraza bati twebwe tugomba gufata ubutegetsi nyine ni ubutegetsi buvangura nibyo rero wayibutsa abantu harimo ikintu cy'iterabwoba cyo kuvuga ngo mwebwe aho twavuye abo twazanye mwibuke nyine ko nibireya byayibuka mbese murumva ko ni disikuru ubundi umukuru w'igihugu atagombye kugarukaho muri ariya magambo cyane cyane muri biriya avuga ko ari umushyikirano ugamije no kugira ngo bazane ubwiyunge bw'igihugu ikindi yagarutseho ni umutekano yaravuze ngo mushatse mwagenda mugasinzira ngo tuzarwana duhagaze ngo mwazarwana nk'abiyahuzi ahubwo niho yabateye ubwoba nabwo yabateye ubwoba kubera ko ntabwo avuga ngo nimuryame musinzire ngo ntawe uzadukoraho ngo nibiba ngombwa tuzarwana nk'abiyahuzi urumva nuko avuga ati nyamara turugarijwe kandi koko barugarijwe kuko yubona mu Burundi barimo baravuga bati ikibazo cy'u Rwanda ni Kagame muri Kongo bakavuga bati ikibazo cy'u Rwanda ni Kagame na Patrick Meya yabisubiyemo na perezida w'u Burundi ejo bundi ari muri Kongo yabisubiyemo ndetse abakurikira nabibonye mu kinyamakuru cya Vitas Info abakurikira bavuga ko no muri Tanzania batangiye kunuganwa perezida Kagame ko ari ushyigikiye insoresore ubungubu zirimo zitera ku mupaka murumva rero u Rwanda buragirijwe u Burundi burimo burafunga imipaka muri Kongo nta kigenda muri Tanzania nta kigenda mu Buganda burya naho nuko batabivuga nta kigenda ibintu byinshi ntabwo birahita ngo bijye mu buryo hari nk'ibicuruzwa byinshi bidashobora guhita ku mupaka kubera ko u Rwanda rushyiramo inzitizi murumva rero ko umunyarwanda arimo aragirijwe umunyarwanda udashobora kubana neza n'ibihugu baturanye umunyarwanda udashobora kwinyagambura ngo ahahe azane ibyo ashaka bikure muri Kongo cyangwa mu Burundi cyangwa se ngo abikure Bugande muzi abantu barashe Bugande hagati y'imyaka ya 19 na 2021 umubano w'u Rwanda n'u Bugande utari mwiza
bara barashikara hava president Kagame yaratanze itegeko ati abo bantu mubarasuzamuka muzamurasa bazira iki abaturage ntabwo bari bazi icyo bazira none se namwe mumbwira umuturage aryama agasinzira yasinzira ate avuga ati umwana wanjye yaguye muri Congo yasinzira ate avuga ati mwabantu mwe abantu bose barimo baraduhita nukuvuga rero niba Kagame yavuze ati muryame musinzire nuko nawe amakuru amugeraho ko abaturage bafite impungenge kandi noneho amahoro ni mu mutima mu Rwanda arabahungeta urebye abantu bafuzwe uko bangana uvuze wese bati mushyire muri gereza kuko intambara wenda mu Rwanda ntayihari ariko mu mitima y'abantu irahari abantu barimo bararwana n'umutima bavuga bati noneho ntiricya urebye abantu bahungwa u Rwanda uko bangana buri munsi hari n'umudamu nabonye abivuga ejo ndavuga tese abantu benshi ko kumva bashaka green card z'abanyamerika bizagenda bitatu ubu ngubu nta muntu ugikora nta muntu ugikora ashyizeho umwete abashaka kureba green card green card ni uriya uhushya abanyamerika batanga batomboza bakavuga bati wowe ushobora kuza muri amerika ibyo byose rero abantu babikora kubera ko bavuga bati mu rwanda hejo ho mu rwanda ntawahizera ibyo bintu byose rero nabyo ni imitima ihagaze bira byo kuryama bagasinzira sinzi niba bizakunda vuba ahangaha kereka ariya makimbirane ahosheje kandi ntabwo azahusha vuba ahangaha ikindi yavuze nuko ngiye kwibasira abantu batavuga rumwe nawe ngo bari hanze yongeye kuvuga ngo ko abantu biriko batwara amakamyo abantu benshi barabyanditse kuri murandasi bavuga bati Perezida Kagame ntabwo azi akazi kose ni akazi inama muri bihugu by'i Burayi na Amerika akazi kose ni akazi ndetse hari n'abantu banabivuze kuri murandasi hari abantu bareka n'ibyo bya diplome akemera akajya gukora aka kazi k'amakamyo cyangwa n'akandi kubera ko ariko karimo amafaranga menshi hano umuntu utwara ikamyo aba afite amadolari y'ibihumbi bitanu ku kwezi niba uri umwarimu wa kaminuza kugira ngo uzagereho ni ikibazo gikomeye cyane hanyuma noneho muribuka ko ayo magambo Kagame akunda kuyagarukaho ubushize yaravuze ngo birirwa bikoreye ibikarito ariko hano akazi ni akazi kandi n'abanyarwanda burya baravuga ngo umwuga mubi ni ukuroga ni ukuvuga rero ko umuntu uri hano aravuga ati nzatungwa n'akazi kanjye ntabwo abantu bose baba perezida kandi noneho Kagame ni perezida ariko yakwibuka nawe akazi yakoze ko iteka ntabwo yabaye perezida abantu benshi bamuzi bavuga ko yacuruje amagi ayo bitaga ibimeneka abantu benshi bamuzi bazi ko ngo yabaye umuvunjaji murumva ako kazi kose yaragakoze kandi karamutunze bituma kiriho kuki ubu ngubu ashaka kunyega abantu bakora kandi kazi batari aba perezida abantu bose ntabwo baba perezida kandi aho kugira ngo ubure akazi abantu mu Rwanda bafite sinzi impamvu atanabavuga abantu bize bafite za masters ubu ngubu bashaka n'akazi ko kuba aba aide ko kuba bariya birirwa bahereza amatafari aho bubaka cyangwa bikoreye sima bakakabura ibyo yagombye kujya byibuka ko mu Rwanda abasore benshi barangije ubu ngubu nta kazi bagira ntabwo rero yagombye kunega abafite akazi kabatunze ibyo ndagira ngo abakunda kurabaze ku muri za murandasi muze kureba nka posting y'umudamu witwa Mukunde Nte Ariane ahavuga ati kamyo ni kamyo niyubahwe ati niyitunze abantu niyizite muze kubisoma murebe ukuntu abivuga neza cyane hanyuma rero ikindi nuko muri ibyo by'ubuhunzi no kujya mu mahanga na mwareba n'iki kiri n'uyu mwandiko wa ARC Urunana nayo iravuga iti nyamara impunzi mu Rwanda ziracyahari ndetse aba bantu ni abakunze bibukije Perezida Kagame ko uriya witwa Jacques Bihozagara wigeze kuba minisitiri mu Rwanda waharaniye cyane ibintu bya FPR ntabwo yumvikanye na Kagame amushyira ku gatebe nibyo yavugaga bibutsaga ko ibyo byo gukora akazi ntabwo bigomba kunengwa Bihozagara yacuruje inyama z'ingurube ngo bamaze kumwirukana ku minisitiri ndetse n'izo nyama z'ingurube barazimutesha ahungira i Burundi naho aragenda acuruza ibyo by'ingurube n'amatungo ariko murumva yari minisitiri ukomeye cyane umuntu wari igihangange muri FPR ariko akazi ni akazi yagomba kubaho yageze i Burundi rero agwayo kandi yagoye kubera Kagame ni ukuvuga rero ko biriya bintu byo guhunga ntabwo umuntu ahunga ari we kandi iyo umuntu ahunze noneho agomba no gushaka ikimutunga ibyo byose Kagame arabyibagiza ni ukuvuga rero ko ruriya rugero rwamwumvaga rwagombye kujya rwumva n'ukuri kuri inyuma ndetse rukagerageza no kureba niba ibyo ababwira bihuye n'ukuri Kagame yageraniwe iteka agaruka kuri biriya bya jenoside akagaruka kuri bya FDLR byavuze cyane cyane avuga umubano wabo na Congo ararahira acuri ku icumu aratsemba avuga ko u Rwanda ntaho ruhuriye n'iriya ntambara iri muri Congo ko ariko iyo ntambara bagombye kuyijyamo ngo kubera ibyo yise hate speech
kubera ngo abantu batangiye kuvuga amagambo ngo yanga abatutsi niho yavuze ngo muri Kongo ngo baravuga ngo Kagame ngo ni umututsi ngo ari mu Rwanda ngo ni mu mukurikireyo urumva ageraho ibintu akabigoreka kugira ngo mbese avuga impamvu bari muri Kongo abeshya urubyiruko nyine kuko hariya ntabwo babubwiza ukuri bira bya FDL ibintu bya FDL muri raporo ya nyuma ya Runi ivuga ko mu bantu bafashwe muri raporo babonye ko hariyo abo bashoboye kubarura ngo hari abantu 250 batashye ba FDL yashubije hariya muri Kongo kugira ngo bajye kurwana no kuvuga rero ko FDL mufitiye akamaro ureke biriya arimo aravuga ngo niyo mpamvu arimo atera Kongo hanyuma rero akazana ibintu ngo byivangura mu Kongo biri muri Kongo ibintu byinshi nabonye no mu bibazo bamubajije uyu munsi harimo umudamu wakomeje kuvuga ngo ibyihakana biriya ngo byitfobya mbese usanga ibibazo bamubajije uyu munsi ibintu byisigiriza kugira ngo mbese abantu barebwe neza ndi bigaruka ku byo uyu munsi ndacya kumara kurangiza iriya diskuru hejuru ariko icyo nababwira nuko nabonye ari ibibazo byisigiriza bitagize icyo bimaze usanga nyine ari kugira ngo badakanga rutendere mu bibe by'intambara nyine nababwiye ko u Rwanda rwagirijwe yavuze ngo kurinda igihugu ngo ntawe nzabisaba uruhushya ariko ni ukuvuga nyine ko mbese yumva ko igitutu gihari kuri ibi bihugu byose bimukikije aravuga ati none banteranira nabigenza nte kandi kuko nibyo bagize batya bati mureke uyu muntu tumwikize sinzi niba yabivamo niyo mpamvu abanyarwanda ahubwo bagomba kugira ubwoba yavuze ngo afite impunzi za Kongo 200,000 ngo zimaze ngo hafi imyaka 30 yabigarutseho no muri diskuru yavuze uyu munsi kuko yavuze ngo abo bantu ngo amaze imyaka 30 ngo 20,30 ngo ni nk'iyo nanjye maze mu buhungiro ariko abo bantu bamaze imyaka 30 muri Kongo baje ari uko Kagame ateye Kongo Kagame ataratera igihugu ataratera u Rwanda ngo arugire ingaruzwa muheto abo bantu ntabwo babaga mu Rwanda baje ari uko Kagame abagiye akadurumbanya Kongo bagahunga abenshi babuye bahungira mu Rwanda n'ubu ngubu kandi yavuze ko arabahunze n'ubundi bahunze ari uko Kagame n'umutwe wa 2023 bongeye kudurumbanya kariya karere bakongera bagahunga ni ukuvuga rero ko Kagame niwe kibazo nk'uko ari Patrick Muyaya uriya uvugira umuvugizi wa guverinoma ya Kongo ari na perezida Ndayishimiye bavuze ko ikibazo ari perezida Kagame kandi koko nibyo ikibazo ni Kagame muri kariya karere nabwiye ko na Tanzania irimo imunuganuga ikindi yavuze nuko yavuze ngo ntibagakangwe n'ibitumbaraye yashatse gusa naho atuka bariya ba perezida ari perezida Ndayishimiye ari perezida Tshisekedi ngo ntibakangwe n'ibitumbaraye ngo ni nk'ibipurizo ngo babyabimwe abantu bakinisha mushyiraho agashinge ngo bigahita biturika ibyo bintu by'ibipurizo arabikunda cyane muribuka ko ndabyibuka yari disikuru icyo gihe yabwiraga abasirikare harimo uriya jenerali Ntashamaje icyo gihe yari kapitene cyangwa majoro Ntashamaje icyo gihe jenerali yaravuze ati turabona uko kimeze ati ni nk'igipurizo ati sinzi ibyo gihe bari bakoranyijeho icyo gihe jenerali Ntashamaje yarahunze aza hano mu Bubiligi nabyo abisubiramo aravuga ati Kagame yarandangije avuga ko ameze nk'igipurizo ko yashyiraho agashinge ngaturika ariko icyatangaje ni uko nyuma y'imyaka myinshi jenerali Ntashamaje yageze harataha ntawamenya niba yari gatumwa mbese ibintu bya FPR n'abantu bayo ntawabimenya ariko nabyo byabaye ibyo bintu byo kugereranya iteka abantu n'ibipurizo ni disikuru ahoramo kimwe nuko agaruka kuri bya bintu by'amakamyo muribuka avuga ati wo icyo gihe ngira ngo yabwiraga Kayumba Nyamwasa cyangwa Patrick Karegeya bamaze guhunga avuga ati mwebwe mumeze nk'igikeri n'abagongesha ikamyo ibira by'ikamyo rero yigarukaho mu bantu biga ibintu by'indimi ni ukuvuga ko muri lexique ye mu magambo azi akunda harimo ibyo bintu byo guturitsa abantu byo kubagongesha amakamyo byo kugira gute ni ibintu rero byerekana nyine imitekerezo y'umuntu ibitekerezo bimuri mu mutwe ibyari byo nababwiye kuri murandasi ko ayo magambo bayasuyemo igihe nababwiye kuri murandasi ko abantu benshi banditse kuri radiyo perezida Kagame yavuze ejo nka Valentin Akayezu yayigarutse aravuga ati disikuru yawe Kagame irashaje atayo magambo uhoramo ukangisha ya FDL ya hate speech ya ethnic cleansing ya genocide yavuze ngo nahindura umuvuno ngo ayo magambo arashaje ngo ntabwo ariyo yahora avuga kandi koko nibyo usanga iteka kubera nyine ko afite ibibazo byinshi cyane murumva yayagaruye ati ni twebwe twahagaritse genocide mwibuka aho twavuye iyo bimukomeranye nibyo agarukaho
muri diskuru uyu munsi rero icyo nafashemo nabonye akomeje kwitsitsaho nuko avuga ko ngo imfashanyo ngo imfashanyo ngo abantu baraza bakabagira nk'abagaragu ngo ndetse ngo bakaba ngo abaturage banyu ngo akaba bo bagaburira ngo nawe bakagaburira ngo abaturage barabawe ngo bakabagira abo ngo kubera kubagaburira no kubayifashanya ariko biriya nabyo nibya bindi nababwiye ibintu by'imfashanyo urwanda iyo urebye muri za raporo zose za Banque Mondiale n'iki urwanda rufite 40% y'ingengo y'imari ruva mu mfashanyo mpuzamahanga ibyo ngibyo muri za raporo zose birimo none zayo mafaranga si imfashanyo aragira ngo bayereke bizajya hese kwa rimwe abeshya abantu noneho kandi muziko urwanda n'ubu ngubu nonye kubona ikinyamakuru gihe cyarabyanditse urwanda rufite umwenda ungana na 71% w'umusaruro mbumbe w'igihugu none se ari kuvuga ngo ntabwo bazashaka imfashanyo urwanda rufite iki ku buryo rutafasha imfashanyo kandi ko imibare igaragara imibare bigaragaza noneho reka ngaruka no kuri biriya yavuga ngo ibintu by'amakamyo ngo abo bantu ngo bava hano mu Rwanda ngo akajya gutwara ikamyo none se reka tubivuge tubisubiremo muri muri budget y'igihugu ngira ngo zapo za Banque Nationale na Gouverneur Rwangombwa yabisubiyemo yavuze ko amafaranga ava hanze muri bariya abantu president Kagame avuga ngo batwara amakamyo ni menshi cyane atabonetse ingengo y'igihugu yaho bangana ibyo nabyo ngira ngo umwana yabonye mu nyamakuru by'u Rwanda iyo rero abiniyega akabifobya murumva ko abatavuga ukuri niyo mpamvu uvuga nti bariya basore ziriya nkumi zari kumwe nawe ntabwo zagombye kujya zumva ariya amagambo zagombye kujya zicenshura zikumva ko ibyo avuga aba ari ukugira ngo nyine yihamye imbere yabo ariko ko atari byo nabonye na yavuganye na n'abaturage babaza ibibazo nababwiye nti ibibazo byo gusigiriza cyane cyane biriya byo kuvuga ngo gufubya genocide iby'ubukungu ibyo umwe bw'igihugu ariko nabonye nka ministre nanone wa yongeye kwibasira aba ministre nabonye nka ministre wa w'ubucuruzi amubwira ati we ministre uravuga ngo we na ministre w'ubuzima hari iki mwagomba kureba ibigo bifite inshingano zisa n'izegeranye mukabihuza ati byabananije iki aramukoroga biratinda nabonye umuministre yakomeje kumukoroga ageza ati nyakubaha rwose ati twaratinze Kagame abona ubucuruka amaze kumwemerera ko batinze kumbe se amakosa ari ayabo iteka niko bigenda rero iyo bigenze kuriya baravuga bati amakosa ni ayacu n'uriya umuhuzabikorwa nawe yavuze ati amakosa ni ayacu rwose nyakubaha perezida turabyemeye ese urumva n'abantu bose ariko niyo bavuga iteka baba basigiriza kugira ngo badakoma rutembere mu magambo make nibyo babajije mu bibazo byinshi umuntu yaza bigarukaho ariko nagira ngo mbahe incamake y'iyi minsi ibiri n'amagambo perezida Kagame yavuze muramuke na ubutaha ya Musabyimana Gaspard.